aravuga ati urubanza rumaze gusubikwa gatatu inshuro ya mbere ngo hari mu kwa 12/2022 ati ni impamvu ashakisha kugira ngo abiciwe umwana abateshe umutwe turukiko rurasanga busabe bw'uyu Marie Chantal Nyanzabarushimana nta shingiro bufite aranamwihanangiriza cyane ati ntuzasubire n'indi nshuro kuvugira mu mucamanza birangira Chantal ahisemo imbere y'urukiko kwihana inteko iburanisha Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije kanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera I Kigali iruhande rwahoze gare ya Kacyiru. Bahorohewe buri wese kuhagera. Hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'Amajyepfo n'Iburengerazuba. Ijabo Life Center yabafungurisha mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa. Wanahamagara kuri 0/7/8730. Amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye reka ngushimire wowe ukurikira ibiganiro byacu kuri Mama urwa Gasabo TV by'umwihariko mu biganiro byo ku Karubanda uyu munsi ku Karubanda ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatandatu 2023 ukuri kubibona nyuma yanjye turi ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge habereye iburanisha ku rubanza rw'umugore mwigeze kubyumva mwigeze kubibona ndetse n'inkuru yababaje benshi batandukanye cyane cyane ababyeyi y'umwana witwaga Akeza arazwi ku izina rya Akeza ariko ubundi yitwa Rutiyomba Akeza RC uyu mwana byavugwaga ubushinjacyaha bwaregaga umugore witwa Mukanzabarushimana Marie Chantal rumurega ko ari we wishe uyu mwana ni inkuru yasakaye mu bitangazamakuru cyangwa se n'abantu barayumva itandukanye aho umwana mutoya cyane byavugwaga ko afite imyaka 5 yarafite imyaka 5 atarava mu mubiri yafashwe ngo n'uyu mubyeyi byavugwaga n'ubushinjacyaha yuko yafashwe n'uyu mubyeyi wari mu kase akamucurika mu idomoro y'amazi cyangwa se muri cya kidomoro cy'amazi mujya mukibona cy'umukara ariko hakibazwa byinshi we akavuga yuko atigeza akora icyo cyaha ariko ubushinjacyaha bukavuga ko bufite ibimenyetso bitandukanye by'uburyo sene yagenze uyu munsi rero reka nkunyuremo ko urubanza rugenze ku itariki ku isaha ya 3 niho hari hateganyijwe ko haburanishwa urubanza rw'uyu Nyiranzabarushimana Marie Chantal nyuma yuko yasabiye gufungwa ndetse akanafungwa by'agateganyo iminsi 30 kugira ngo hakomeze gukorwa gushakishwa ibimenyetso nyuma ko ubushinjacyaha bwari butanze impamvu zikomeye zigaragaza ko akomeza kuburana afunze ku cyaha akekwaho cyo kwica uyu mwana bita Rutiyomba Akeza RC uyu mwana muramwibuka yigeze no kugaragara ku mbuga nkoranyambaga aririmba cyangwa se asubiramo indirimbo ya Medi bita My Vow ni indirimbo yasubiyemo ndetse na Medi byaje kumubaza nyuma amaze kumenya yuko uyu mwana atakiri mu isi y'abazima yamaze kwitaba Imana uyu mubyeyi rero cyangwa se uyu Nyiranzabarushimana Marie Chantal ubwo yageraga muri urukiko ntago byabaye ngombwa ko ari bubanzirizo wo kuburana abari n'abandi batandukanye ariko ku isaha igera muri 4:00 ijya gushyira 5 nibwo yageze imbere y'urukiko arahamagarwa kugira ngo aze aburane mu mizi urubanza rwe akigera imbere y'urukiko uyu Nyiranzabarushimana Marie Chantal byagaragara ko yari yunganiwe n'umubyeyi umwe n'umugore umwe umunyamategeko ariko ku rundi ruhande rwa Nyiranzabarushimana Marie Chantal hari undi mugabo uregera indishyi utanga ikirego mu buryo bwo kuregera indishyi cyane ko urubanza rwo rufitwe n'ubushinjacyaha bubana mu nyungu za rubanda ijambo rya mbere yavuze n'uryuko afite ikibazo cy'uko yunganiwe n'umunyamategeko umwe nyamara afite abanyamategeko babiri bamwunganira mu rubanza rwe yagize ati nshaka kunganirwa n'abavoka babiri ntago umwe ahagije urukiko rwumva iyo mpamvu ye ariyo nzitizi icyo gihe hahise muri ako kanya hahise hasaba ijambo uregera indishyi agaragaza neza muri aya magambo yuko bimaze kurambirana ko
uru rubanza ruhora rwimuka aravuga ati urubanza rumaze gusubikwa gatatu inshuro ambe ngo hari mu kwa 12 2022 inshuro ya kabiri biba ku itariki 19 z'ukwa mbere 2023 ngiye inshuro ya gatatu yasabye ku rubanza rwasubika ko kuko ngo inshuro ya gatatu nabwo iheruka ngo yasabye ko rwasubika kuko hari hari ibintu by'ibijyanye n'igifungo umwunganizi rero ngo kuba tabonetse impamvu ngo ni yuko nkuko uyu uregera indishyi yavuze ati birimo biratinzwa urubanza ngi impamvu bari gutanga ni yuko umunyamategeko we wa kabiri nawe ngiye kukubwira amazina ngo ari arwaye nkuko yabishyize muri systeme ngo umunyamategeko rero avuga ko gusubika uyu munyamategeko kuburana indishyi yavuze ko gusubika urubanza ubundi mu mategeko biba bitagomba kurenza inshuro ebyiri nabwo bitangirwa impamvu yumvikana imbere y'urukiko bityo rakavuga ati iyi mpamvu ya gatatu yo yaba ari kurengera byaba ari kuburanira hejuru y'amategeko kandi urukiko ruri hano kugira ngo rwubahirize amategeko ati ni impamvu ashakisha kugira ngo abiciwe umwana abateshe umutwe arongera avuga umucamanza aravuga ati se ko bigaragara ko atari kwizera umunyamategeko umwe aho ntibyaba ari ku nyuranya nawe nuko itegeko nawe rimwemera kuburana yunganiwe n'abavoka be uko abashaka uyu metre uburanira indishyi niba nibuka neza izina rye ni Kambanda yavuze ati uyu utaje mu rukiko ari we metre Brigitte Nyirabagenzi ati ikigaragara ni kimwe mu buryo usibye kuba tumubona muri systeme gusa ngo uyu munyamategeko metre Brigitte Nyabagenzi ngo ni urwitwazo kuko ahora atanga inzitizi ahora atanga impamvu ku rukiko ahora atanga kurwara izo mpamvu zitandukanye uyu munyamategeko akavuga ati ntago byumvikana kuba ni inshuro barimo gusaba ku rubanza rwasubikwa rukazasubukurwa ikindi gihe ati cyane ko ari umunyamategeko umwe gusukunda gukurikirana urubanza uwundi akunda guhora atanga impamvu z'uburyo ataje rimwe ngararwaye ubundi ngo yagize impamvu runaka ati kuri inshuro byaba birenze ku mategeko kuko inshuro zemerewe zamaze kurenga turasaba ku rubanza rwaburanishwa mu mizi ati simbono avoka simbona impamvu yabihari cyane ko ngo avoka watangiye uru rubanza ariwe wari umuru ruhande ngo kuba hari ubwarwo byaba bihagije yuko dosiye ifite yayize kandi bamaze kubitanga mu rukiko muri systeme bityo bakwiye kubiburana ubushinjacyaha rero ku itariki 28 z'ukwezi kwa 2023 nibwo urubanza ruheruka kuburanishwa basaba ko buri ruhande ruzakora uko rushoboye rukazaburana icyo nicyo umushinjacyaha yari yabibukije ati cyo mbona cyo muri systeme n'icyuko mwari mwasabwe ko muzaba mwashatse uko mushoboye kugira ngo urubanza rukomeze kuburana ati yo kuba Chantal yunganira uregera abasaba indishyi ati kuba Chantal avuga ngo ndabona umuntu umwe atarushobora nabyo ngo umuntu yabyibazaho ngo turabona ari gutinza urubanza ngo cyane ariko nanone yego ngo nubwo ari uburenganzira bwe ariko nawe yakagombye gushyira mu gaciro akareba ese uru rubanza ahora asubikisha ruraza biraza kugenda gute ati nubu wasanga uwo metre uvuga ko arwaye ngo wenda ari uko baba bafite ikibazo cy'uko batarumvikana sinzi niba wenda byaba ari ukumvikana ku gihembo cy'umwavoka cyangwa ku mikorere n'ibiki byose ariko umunyamategeko uregera indishyi aravuga ati wasanga nubu ngubu ari ikigaragaza neza ko hagati y'uyu Nyiranzabarushimana Marie Chantal n'uyu nguyu umwunganira utaje mu rukiko metre Brigitte Nyirabagenzi wenda baba bafitanye ikibazo ati rero tukaba dusaba ko baburana uyu nguyu hari naburane ariko ngo mu bushishozi bw'urukiko namwe murebemo n'icyo amategeko abisaba cyane ko ingingo zose yaramaze kuzibagaragariza zigaragaza ko inshuro urubanza rugomba gusubirishwamo rugomba gutegereza zamaze kurenga cyemezo cy'urukiko rw'umucamanza yarebye amara kumva impande zombi ratangaza turukiko rurasanga ubusabe bw'uyu Marie Chantal Nyanzabarushimana nta shingiro bufite ngo kuko kunganirwa mu mategeko bitagendera ku mubare w'abavoka aha niho umucamanza amukubitiye ingingo amubwira ati umucamanza umwe arahagije umwavoka umwe arahagije kuba wamwifashisha ukaburana urubanza cyane ko muvuga yuko ari nawe wakomeje kurukurikirana ati rero iyo mpamvu uri gutanga iyo nzitizi uri gutanga nta shingiro ifite
mu kuburana imanza izarizo zose ngo ntago uwunganiwe bisaba umubare w'abavoka bamuherekeje iyo mpamvu ikaba itari muzishingirwaho zisaba yuko inzitizi y'umucamanza yashyirwa imbere uburenganzira bwo kunganirwa ngo harabwemererwa n'amategeko nk'ibisanzwe ariko kuba abavoka umubare wabo utabugeze apfa kuba yunganiwe imbere y'ubutabera icyo cyonyine kirahagije yuko urubanza rwakomeza kuburanisha uburenganzira bwo kunganirwa ntabwo shingiro ku mubare runaka w'abavoka urubanza rugiye gukomeza ruburanisha mu mizi hararukomeza ariko mu gihe yaramaze gutangaza icyo cyemezo cy'uko inteko isanze imeze inteko yarigize n'umucamanza umwe n'umwanditsi Marie Chantal ntabwo yanyuzwe arongera azamura ukuboko umucamanza aramubwira ati byo nibiki kurimo kurenga ku cyemezo cy'urukiko bigenze bite ati reka mbanze nkubwira ibyo nkubwira urabona gusaba ijambo nyuma aranamwihanangiriza cyane ati ntuzasubire n'indi nshuro kuvugira mu mucamanza igihe arimo kuvuga cyangwa se igihe yamaze kugufatira icyemezo akirimo kugisobanura ariko aho aje kumuhera umwanya ati ngaho tubwira icyo washakaga Chantal ubwo yaramaze kuzamuye ikiganza avuga ko afite ati ikibazo mfite ntabwo ari icy'umubare w'abantu banyunganiye cyangwa se abanyamategeko banyunganiye atahubwo ikibazo mfite kimeze gite ati Brigitte uwo nguwo mbabwira ko ataje ati duherukana mu kwa kane ngo kandi uyu munyamategeko ndi uruhande ntabwo ari we twigeze twigana urubanza akavuga ko uwo Brigitte ari we biganye urubanza cyane bityo uyu mugenzi we bari kumwe hari ibyo bashobora kuba wenda batariganye akasaba yuko yazaburana yunganiwe n'uwo Brigitte hari biganye urubanza mu kwezi kwa kane umucamanza yamusabye ko ibyo bisobanuro bindi kuri iyi ngingo rero umucamanza yamubwiye mu bisobanuro byose Chantal yaramaze kumuha umucamanza yamubwiye ati rero Brigitte na Plutôt Chantal niba ubona yuko icyemezo urukiko rufashe kitakunyuze inama nakugira nuko wakandikira uru rukiko kandikira perezida w'urukiko ukamusaba yuko yagushakira indi nteko izakuburanisha ku rubanza kuko tutwamaze gufata umwanzuro yuko rubanza rukomeza yazagushakira indi nteko iburanisha urubanza hanyuma ukazabona kuyihizo nzitizi zawe twebwe kuko twamaze kuzisuzuma tukabona yuko nta shingiro ifite ukazabona gukomeza guhabwa ubutabera ibyo biri mu nyungu zawe icyo cyemezo umunyamategeko wari uri kumwe n'uyu Chantal yageragezaga muri icyo gihe yavuga n'umucamanza cyangwa nazamura n'ijambo yageragezaga kugira inama mugira mu gutwi akamwongorera ariko ukabona kwakunda ikimenyetso cyo kumunwa arabifata nkaho yabipinze nawe akamwihorera ukabona azamuye ukuboko yigira atya byanze bikunze buri hari ibyo batari kumvikana cyane ko uyu mubyeyi witwa Nyiranzabarushimana Marie Chantal yagaragazaga yuko uko byagenda kose atiteguye kuburana cyane ko yashyizemo yuko umwunganira biganye dosiye atarahari akavuga ati ibi rwose ntago mbyishimiye bye niyo mpamvu ufite ati ntago mfite ikibazo cy'umubare w'abanyunganiye uyu nguyu hari nibyo yanyunganira ariko ntabwo twigeze twigana urubanza cyane nkuko twarwiganye na mugenzi we wundi umucamanza yaramaze kumugira iyo nama yaganireho gatoya ndavuga Chantal yaganireho gatoya n'umunyamategeko we birangira Chantal ahisemo imbere y'urukiko arabyanzura yuko agomba gutanga iyo nzitizi yo kwihana inteko iburanisha kwihana inteko iburanisha akazandikira urukiko asaba ko yahabwa indi nteko umucamanza birangira ababwiye ati mwakigendera Brigitte ntabwo yatindije Plutôt Marie Chantal ntabwo yatindijemo yahise asohoka yerekeza mu muryango usohoka umunyamategeko nawe arisohokera ndetse n'abandi bari baje kumva iburanisha mu mizi ry'uru rubanza nabo bigaragara ko bahise bashaka kwisohokera bamwe muri bo abandi bavuga ati sibi ni ibiki bibaye ako Brigitte ntibya Marie Chantal ntibyatindiganyije yahise yongera agaruka mu rukiko kugira ngo akomeze arindire abagenzi be bose bafungwa muri gereza amageragere kugira ngo baze gutahira umunsi isaha imwe cyangwa se umwanya umwe badatatanye urubanza nuko rugenze murabyibuka neza yuko uru rubanza rwababaje abantu benshi cyane ariko natwe turahari kugira ngo turubagezeho
icyemezo cyose uko kizakorwa cyangwa se inzitizi azatanga iki cyemezo bamugiriye inama cyo kwandikira urukiko rw'isumbuye rwa Nyarugenge perezida warwo kugira ngo azahabwe indi nteko mbere yuko agaragaje yuko iyi ngi mufata icyemezo atifuza cyo cyemezo tuzakibagizaho uko baje kumusubiza cyangwa se niba sinzi niyo mu mategeko wenda abanyamategeko wabitubwira niba bijya bibaho ko bongera akagusubiza ya nteko wari wihanye ibyo nabyo bizagaragara nkuko tuzagenda tubibona reka nkubwiye ko tuzakomeza gukurikirana urubanza uko turujemo ukomeze ukurikira ibiganiro byacu bitandukanye binyura kuri mama rwa gasabo by'umwihariko mu biganiro byo ku karubanda turahari ku bwanyu umunsi mwiza narisemwe mutungire